n'umusore ukomeye hano mu Rwanda, n'umusore wateruye icyuma ku rwego ruri hejuru, n'umusore ushimishije, n'umusore umeze neza, dore ko ubuzima bwe bwose abukesha jimu, dore ko agenda akora byinshi bigiye bitandukanye, ariko akabasha kuba yita ku mubiri we cyane kurusha ibindi byinshi. Ni umusore udakunze kuba yakururuka mu nkundo za hato na hato, bamwita Rutambi. Ushobora kuba umwumva cyangwa se utamuzi ku isura, nguyu Rutambi nk'uko mubibona, ni umusore ukomeye, ni umusore wihase siporo kurusha ibiryo, ni umusore ukomeza kuba yubaka umubiri we kugira ngo abashe kuba yagira amatuza cyangwa se umubiri we ube uri fiti, dore ko akora umubiri we ukagira ngo azawugurisha. Ariko Rutambi mbabwira ko ari umusore hano mu Rwanda umeze neza mu basore bateruye, dore ko yitabira n'amarushanwa yo kuba barushanwa mu guterura ibiro byinshi, dore ko yagiye akora byinshi bigiye bitandukanye, muramuzi mu gukurura moto zigenda akazifata ntizivaho ziri, dore ko yagiye akora byinshi bigiye bitandukanye, dore ko yakuruye moto ebyiri arazibyimba zihagarara hamwe, aravuga ati ntaho mujya. Rero Rutambi afite imbaraga zitandukanye, afite ingufu zitangaje cyane, dore ko agenda atungura benshi bagiye batandukanye, bagenda bavuga ati se uyu we akoreshwa n'ibyahese, atawuni yaba akoreshwa n'amagini, abandi bakavuga ati uyu muntu se ninde ushobora kuba wamukunda ufite imbaraga zimeze utya, ati uyu ntiyakwica. Ariko si gutyo bimeze, dore ko habonetse umukobwa cyangwa se umukunzi wa Rutambi abasha kuba yamukunda, ukibaza ati se yaba yaramukundiye iki? Yaba yaramukundiye amatuza ye cyangwa se yaba yaramukundiye iki? Ibyo nibyo tugiye kuvugaho, ubashe kumenya buri kimwe cyose. Rutambi icyo tumenye ko yuko afite umukunzi byagiye ahagaragara, Rutambi aragenda amwizeza ibintu ashobora kumukorera, bajya ku idarapo bararahira, amubwira ati mugore wanjye nkunda, ngomba kuba nakumenyera buri kimwe cyose uko byaba bimeze kose, ati kandi tugomba kubana akaramata, haba mu byiza cyangwa se mu bibi, haba mu mvura cyangwa se ku izuba, mu mage twanyuramo twaba turi kumwe. N'umugore abasha kuba yamubwira ati Rutambi nagukunze nagendeye ku bandi, ati nagukunze bimvuye ku mutima, agenda amubwira n'utundi tugambo twinshi turyoshye tw'urukundo, na Rutambi aravuga ati ni wowe Imana yari yarangeneye. Nibutsa ko Rutambi ari bonso ya Aline Sano, ukibaza ati se ubu arakomeza abe bonso ye? Niko bimeze, nubwo yabashije kuba yabona umukunzi, bakabasha kuba banabisezerana bemerekanya ko bagomba kubana akaramata, haba mu byiza cyangwa se mu bibi, dore ko babashije kuba basezerana ivangamutungo risesuye. Ariko Rutambi anagenda avuga ati bafana banjye mu nkunda, ati nimubone nasohoje mugire ngo siporo nakomezaga kubereka, ati ndazigabanya, ati ahubwo ngiye kuzongera. Bamwe bagiye barandika baravuga ati se uyu mukobwa wisutse kuri Rutambi ntabwo azamusigamo imvune, dore ko Rutambi benshi bamufata nk'umusore ushobora kuba uteye ubwoba, ariko Rutambi we nk'abamuzi, Rutambi ni umuntu mwiza wigirira umutima mwiza, ukunda guseka no kuburaga.
ariko Rutambi agenda avuga ati ni wowe cyuzuzo cy'umutima wanjye nari narabuze, ati ndi kumwe nawe nizeye ko tuzagera kuri byinshi bigiye bitandukanye. Rutambi nk'uko rero wagiye umubona yagiye atanga indabo aziha sheri we, agenda amubwira ati kabisa, ati kuva navuka nibyo byishimo ngize mbe n'aka kageni, dore ko Rutambi anagenda avuga ati ubwo njyewe ntabwo nakundaga ibintu by'inkundo cyangwa se kuba nashaka umukobwa dukundana, ati ariko uyu we yarantunguye cyangwa se byarantunguye kubona dukundanye. Rero nshuti twakomeje kubana muri iki kiganiro, nakubwiraga amakuru ya Rutambi, mwibutsa ko niba utarakora subscribe ikore kugira ngo ibindi biganiro byiza tuza tubagezaho bize bikugeraho ku gihe. Ndabashimiye, mwari kumwe na Benjamin, Imana ibarinde, ndabakunda cyane, cyawe cyawe.